Namenye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Pawulo na Sila mu nzu y'imbohe babonaga ko bikomeye, ariko barasenze Imana, imiryango irakinguka. Mwihanganira ibigeragezo, ijoro ryanyu rirakeye. Pawulo na Sila mu nzu y'imbohe babonaga ko bikomeye, ariko barasenze Imana, imiryango irakinguka. Mwihanganira ibigeragezo, ijoro ryanyu rirakeye. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Nawe muntu ufite uburwayi wibwira ko bukomeye, hirya y'imbaraga za muganga hariho imbaraga z'Imana. Nawe muntu ufite uburwayi wibwira ko bukomeye, hirya y'imbaraga za muganga hariho imbaraga z'Imana. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Meshake, Shadraka, Abedenego mu itanura ry'umuriro batakambiye Imana yabo, aho ngaho yaraserutse kitaraje kukureba ahanagura ayo marira. Meshake, Shadraka, Abedenego mu itanura ry'umuriro batakambiye Imana yabo, aho ngaho yaraserutse kitaraje kukureba ahanagura ayo marira. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Hariho icyo njyewe nabonye he gukorera Imana ni byiza. Hari ibanga njyewe namenye yuko gukorera Imana kwari byiza. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni. Ntawayikoreye nabonye wigeze akorwa n'isoni.